Imana yanyishyuriye ya myenda yose, yambabariye ibyaha, atuma nera de. Ni ufite imbaraga we zihagije rwose zo gukiza ababembe, zigakiza umutima. Yanyishyuriye ya myenda yose, yambabarira, zatumye nerave. Singe ikiza nkora ngibesherejweho n'ubuntu bwayo gusa, nizwa n'amaraso ge yanyishyuriye ya myenda yose, yambabariya, atuma nerare. Nasaga n'uwapfuye mu mutima wanjye, maze Yesu aranzura, kandi ni unkomeza we yanyishyuriye ya myenda yose, wambabariya zanjye, atumaniraga imbere y'ayantebe kahagararayo, zabazanye n'inyabo ishikikize Yesu yanyishyuriye ya myenda yose, yambabariya, atuma nerare. Yanyishyuriye ya myenda yose, yambabariya nanjye zahindutse umweru. Amen. Amen. Guhimbaje izina ryawe rishyirwe hejuru rwose rwose, urabikwiriye mwa, ukwiriye guhimbazwa, ukwiriye kuratwa, ukwiriye kuvugirizwa impundu igihe cyose. Haleluya, mwami wanjye Yesu. Asante, asante Yesu, asante ko ndi kumwe n'ubwoko bwawe, asante nanjye kuserutse ku murongo w'abana b'Imana. Washyiriweho kukwambaza, kugushimira, kukubwira ibyifuzo byose tuba dufite. Ni ahangaha turi mu kubizana Yesu. Ibyifuzo byacu wabyumvise uhereye kare kose, igihe gusenga abantu b'Imana babyukiye bahaye babikwereka kugeza n'ubu. Ushyirwe hejuru Yesu, ushyirwe hejuru Mwana. Asante Yesu, wadusigiye umurage mwiza wo kugusenga, waradusabiye. Haleluya, waradusabiye, uradusengera. Ugiye kuzamuka, ugiye kujya kwa so, uravuga ngo Mana, uzamura isengesho ry'ubwoko bwawe, abazagukurikira bose, abazakwemera bose, ngo Mana ubarindire muri iyi si. Haleluya, haleluya, ubarindire muri iyi si, ngo kuko atari ab'isi. Asante, asante, kuko wasize uvuze ngo ntituri ab'isi. Icyo gituma turimo kurwana, tujya turwana, dutekereza, tuzamura ibyiringiro byacu, tukabizamura, tukabiroza iwawe. Ni ku ijambo ryawe rivuga ngo abazuranywe na Kirisitu tuze dushaka ibiri hejuru aho Kirisito ari, ngo yicaye iburyo bw'Imana, ngo kandi ngo aradusengera. Haleluya, haleluya! Baba wangu we, asante, asante, kuko wicaye iburyo bwa So, uhaye udusabira, uhaye wumva iminiho y'ubwoko bwawe, uhaye wumva uko basaba. Asante, asante, asante! Haleluya, haleluya! Komeza uturinde, komeza uturagire, komeza uturagirire buriya bwoko bw'iwacu buri hariya buzungurutswe n'intambara. Haleluya! Ugoswe muri kiriya gihugu twari dutuyemo twese, twaragihunze kubera intambara, ariko bariya basigaye, Mana, barindire muri wewe, bakomeze, bakomeze bakingira urugi. Haleluya! Rujya rugi bavuze ngo iyo ukinze ntawe ukingura. Haleluya, haleluya! Ah, haleluya! Ubakingire, Mwami, ubarinde hariya muri biriya birere, muri iriya misozi y'iwacu miremire, iriya misozi twasengeye, iriya misozi twasengeyemo. Haleluya! Iriya misozi twagiraga ibiterane buri gihe, buri kwezi. Haleluya! Na n'ubu, Yesu we, na n'ubu iyo bakinguye bakumva hari amahoro, ntibazabibagirwa kugusenga. Ibyo nibyo nzi, nibyo tuzi ko babigira. Ya haleluya! Kwa guterana kwacu baracyagufite nubwo bari mu makuba. Haleluya! Ntibakwibagirwa, Yesu, ntibakwibagirwa, ntabwo babireka. Komeza ubarinde rwose. Asifiwe Yesu! Komeza ubarinde, komeza ubagirire neza. Imfubyi zibarimo uzirinde bwawe, abapfakazi ni kwa kundi basure, ababuze ibyo barya n'ibyo bambara n'ibyo banywa, ubasure. Haleluya! Ufite gusura wewe, ntitwakumenya uko uza usurana. Haleluya! Ni ukutubonera inzira, ni ukubona inzira ijayo. Amen, Yesu we! Abapfakazi bagasurwa, imfubyi zigasurwa. Ni wewe dushakiramo inzira, ntahandi. Ni wewe, ni wewe. Ziriya nzira zafunzwe uzazifungure. Baba wa mbingu na nchi, turagushima kuri kumwe nawe, turagushima kuri kumwe n'ubwoko bwawe, turagushima ubwo burinzi ko buhari. Imyaka 8 irangiye, tuzi ko ari uburinzi bwawe, ni uburinzi bwawe. Nta mbaraga z'abana bacu bagira batagufite, mutari kumwe. Amena! Urakomeye, urakomeye, uri igitangaza. Haleluya! Wabanye n'abambere ba intambara, wabanye na Gidiyoni. Nze nibuka Gidiyoni, ibyanditswe byera bize bitubwira ko yabanjije gutasatasa, gira ubwoba, gira ubwoba, aratinya, ariko uramubwira ngo: "Gidiyoni we, genda n'izo mbaraga zawe ufite, ngo nzabana nawe." Ahinduka intwari. Haleluya! Kuko mwari muri kumwe kandi uramurwanira. Ubwoba burashira. Data, ubarwanirire, barwanirire ziriya mpinja na biriya bihangange bigize imyaka mu ntambara. Ntibabishobora udahari, ntibabishobora udahari, udahari. Turagushimiye, Mana, ko uhaye twumva n'abagihaye bakomeza kugusenga. Ndagushimiye kuko umwumvishe, mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu. Yesu ashimwe, muranyumva? Amen. Amen.